Ikinamico imboni y'ubuzima. Burya ubuzima butwereka byinshi, ariko burya buba buduhishiye byinshi kurushaho. Byose ni mu ikinamico imboni y'ubuzima. Ese sheri, wanzuye kutongera kumvugisha? Reba kuva twava kwa mama nturongera kuvuga. Ntubona ko uri kumbabaza? Muki, umva njyewe simbyumva. Ni gute wamemukira kuri uru rwego? Tukiri mu burengerazuba ujya kumvana iwacu. Ntiwambwiye ko ukiri umusore? Ariko nakubiswe n'inkubu numvaga bambwira ko natwaye umugabo w'abandi. Ibyo narabyihoreye ndatuza. Mutima ukeye rwose sinakubeshye. Ni impamo nta mugore ngira pe. Ndacyari umusore. Oya ndakunda umugabo ariko wawe gusa. Nta mugore utari wowe nigeze. Umva mbese ukuntu ubeshya. Ibyo abandi bambwiye byo reka mbireke. Mama wawe nyitaga cyane katwaye umukazana w'umugabo. Sinjye yabwiraga. Ari amazi yameneyeho iki? Si we yanzizaga. None ngaho mbwira rero. Uwitwa Umutoni nindi? Muhuriye kuki? Ariko muki, ubu wanzanye naho ugamije kungira umugore wa kabiri koko? Ni impamo ntabwo nkubeshya sheri. Ubu Mutoni wumva ni umukobwa washatse kunyihomaho ngo tubane biza gutuma mama yishyiramo kazambere umugore ku gahato cyangwa ku neza. Yahoraga abwira abantu w'inaha bose rero ko tuzabana, nabo babyishyiramo. Nta muntu w'inaha utari ubizi. Reka mbanze nitabiye telefone ndaje. Ariko muti, ubwo utekereza iki iyo wituramiye umugore wa Mutoni arembeye kwa muganga? Ngo ari kwa muganga? Vuga bahora ariko nawe wisakuza. Uragira ngo umutima uke yabyumve? Muki, nishake mvuge cyane. Undi mbona wowe umeze nk'utagira ubwenge. Ni kuvuga cyane, agabanyije volume. Niko, abarituramiye n'umugore wawe musha ngo muri mu kwa buki, nyamara Umutoni ugutwita inda y'imvutsi arimo gutesekera mu bitaro. Erega nawe nturi kunsobanurira neza. None se yafashwe ate? Nabikumenyeshaga, nta mwanya wo kugusobanurira byinshi ufite. Ari ku kigo nderabuzima, nushaka kumenya uko yafashwe uhagera urabimenya. Ye Mugisha, urakuze cyane noneho. Ngiye gushaka icyo nkora. Ariko muki, uzi ko wabaye nk'igisimba neza neza? Ubwo urumva? Aha, ubu ngize amahirwe Umutoni ari kwa muganga. Ubu ngiye kubwira Mutima ukeye tujyane iwanjye numvise barahamurangiye. Arahita anyizera. Ndetse nimugoroba turimuka tujye kubaho ku buryo aranyizera kurushaho. Mutima ukeye n'umwana ukeye ntabwo namwitesha gutyo gusa. Ubwo nabashije kumuvana iwabo, ubu ni ukumwizirikaho mpaka. Naho Umutoni we, ubundi usibye ko namutenda rwose simukunda. Ariko Mutima ukeye yamvumbuye yara. Ikizaba nzamumuti. Umuri, mwaramutse se? Aha, nukuramuka bya kinyarwanda. Naho ubundi ntabwo. Umutoni ntarava muri koma. Ariko uyu ni umwaka umuyindi koko. Ubu ninjye bikwiye kubaho koko. Umwana Mutabazi ari kwa muganga kubera ko inzara yamunegekaje akagera aho yitura hasi. Aha, nuko byagenze. Ariko ngiye numva Umutoni atari yabuze ibyo arya. Ahubwo ndakeka ko ari imihangayiko yatewe na Mukiza yatumye aheranwa n'agahinda. Ntiyibuke ko agomba kurya nk'umugore utwite. Ubwo se yaba adatwite ko kuba umwana wanjye yarakwiye kwicisha inzara? Umva, ibyo birenze ubwenge bwanjye rwose. Ahubwo muri naye nibagiwe kukubaza kuko nari nkiri mu kajagari. Niko, ubwo Umutoni yageraga kwa muganga, ninde wishyuye amafaranga abahetsi bamuzanye ko nasanze n'ibitaro byishyuye? Amafaranga se ugira ngo si Mugisha wayishyuye? Mugisha yaranejeje rwose n'umuntu mwiza cyane. Ukuntu yitanze umunsi w'ejo, iyo atahawe twari kumva inkuru itandukanye n'iyi yuko Umutoni ari muri koma. Yo, burya ni Mugisha yabikoze mbega. Ubu se ko kuriya mwana kari imfubyi akaba yibana. Ikindi kandi akaba abeshejweho no guca inshuro. Ubu koko hari ikintu namba yasigaranye? Amuze ku mutima rwose. Aha, ahubwo abantu bose batangaye. Hari n'abaturage b'inaha benshi bagize ngo inda niwe wayimuteye. Ariko ubu wamugani, nka Mukizi yabona Umutoni ari kwa muganga gutya akaba ataranahinguka. Nko baba yibaza iki koko? Mukiza we wagira ngo uriya mugore yazanye yaramuroze si gusa.
ubu koko yibagiwe ko umutoni amutwitiye. Umuri ngaho noneho reka ngende, kandi nawe ndagushimira bwitange wagize mwana wanjye. Ubu rwose sinzi icyo nzakwitura, gusa inshuti nyayo burya ibonekera mu byago. Nta kibazo muze, ubwo nihagira igihinduka ndakumenyesha. None Sadi, kumpamagaye ngo nzi iwanyu igitaraganya habaye iki? sha byihorere. Umva, ubu nta mahoro mfite kuva wambwira ko wagiye iwabo w'umuringa mukaganira kuri beni. Nagiraga ngo unyihere amakuru. Umuringa se ugira ngo hari ibirenze twaganiriye? Twavuze bike bishoboka rwose. None se ntiwambwiye ngo mwavuganye ko urasubirayo mukabiganiraho birambuye? Nyine nuko byagenze. Nasubiyeyo ngiye kuzana imbuto y'ibishyimbo, ariko nasanzeyo mama we gusa. Umuringa ubu ari kwa muganga arwaje umutoni. Umutoni se yabaye iki? Sha, amakuru arimo kuvugwa ni menshi pe. Hari abari kuvuga ngo ni imihangayiko yatewe na Mukiza wamutaye akizanira undi mugore. Abandi ngo ni nyirabukwe wamuroze kugira ngo afashe umuhungu we kwizanira undi mugore. Mbese ntawamenya ukuri kuko buri wese arimo kuvuga ibye. Asye, njye nanga amatiku y'inaha. Nako ibyo si byo bimbabaje. Ahubwo we, fasha dupanga ikintu tuzakwera umuringa ku buryo azareka beni wanjye. Ariko dira nawe, uzi ko wisuzugura koko? Ubona umuringa yagutwara beni? Erega wowe na beni wagira ngo mwararemanywe. Mwese muri abana bo mu bakire. Umuringa se buriya guteye ubwoba bwiye? Ngo ubukire? Ninde se wakubeshye ko iyo urukundo rwaje rureba ku butunzi? Ikindi kandi umuringa ni mwiza bigaragarira buri wese. Aramutse agiye akamuterekera y'amaso ye kabiri, beni yakongera kunyikoza. Ahubwo we hari ikintu napanze. Mayo makuru rero numva ukuntu uzabigenza. ariko ubu ninjye muntu ku isi wavukiye kuruha koko, ubu ko cyari njye bibayeho mana, ubu ninjye ukwiye guhora mu bigerageza iteka ryose. Amambere mbura ababyeyi, mbura abavandimwe, mbura aho kuba, none n'umushinga wanjye nari naratangiye ngo niyubake nk'abandi upfanye ubusa koko. Mwiriwe Mugisha, ko mbona wifashe mapfubyi wabaye iki? Uzi ko umpamagaye umbwira ngo nimbanguke nkagira ngo urapfuye we? Bene, ubundi ntaho bitaniye no gupfa, dore ubu napfuye mpagaze. Mugisha, ubanza bikaze pe, ukuntu wajya kugira murare none nkaba mbona bakonje utyo. Yewe ubanza bitoroshye. Sha Bene, ibi bihindura ibidago. Ngaho reba muri ako kazu kari aho hirya ku ruhande urebe ibyabaye. Yego ko Mugi, izi nkoko zose zishwe n'iki? Bene, dore ibyabaye. Gupfusha inkoko 40 zose. Urebe ukuntu nakoraga akazi kose narobanura ngo nzongere nanjye ntere imbere. None ndore bimbayeho. Reba, navaga kwa Mutabazi kwahira za nkaze, nkajya gutonda ifumbire kwa Barera cyangwa nkaza iwanyu gukora amasuku muri ziranzo z'abapangayi banyu. None ndore bibaye sha. Mugisha, ihangane pe, bibaho mu buzima. Iyi si yuzuye ibicanege, ariko komera umutima, umunsi umwe bizakunda. Ni ndabyumva ko bibaho, ariko se kuki ari njye bibaho njyenyine? Naho ibyo urimo kuvuga ngo bizakunda, nuko ugira ngo ndeme agatima nyine. Ndumva nakonje umubiri wose, nta mbaraga zo kujya mu kazi mfite rwose. Ubu ndibaza n'icyo nari maze igihe nduhira nka kibura. None se nta dufaranga namba wasigaranye? Bene, ejo nagiye kwa Mukizi we mu rugo nsanga umutoni yituye hasi, ariko wumve ko n'utwo nari nsigaranye natwishiyemo babarara bo ku muhanda ngo bamujyane kwa muganga. Yasigaye nayo nayishyuye ibitaro ngo turebe ko baba bamushyize muri bombone akabasha guhumeka. Ubu nta kintu namasigaranye. Icyakora umutima mwiza ugira niwe uzakugeza aho ushaka kugera pe. None se kuki utabwiye Mutabazi ngo yagusubize we? Mutabazi se ko nta yari yangujije, nari kuba mwishyuza iki koko? Ko n'inyamahane ye kubi. Namuretse naba ari umuntu ufite umutima nzabona aza kundeba. Mutima ki? Ubu nizeye ko ugiye kunyizera rwose. Abantu birirwa bakubwira ko ngewe mfite umugore, uraje ubone ko baba bakubeshya pe. ariko buretse tuhagere rwose ubundi nkwifatire umutego w'ikinyamushibuka nyirawo akiri aho.
ye singaha turahageze, ngaho nyereka uwo mugore wanjye bavuga. kingura ndebe ko iyi nzu nta muntu wabagamo. Reka ndebeho nabikaga urufunguzo ariko. amba singaha ndakwifatiye, iyi si imyenda y'umugore. Mutima ukeye rwose ujye ubanza usobanuze mbere yo guca urubanza. Urabizi ko nari naragiye mu kazi iwanyu mu burengerazuba. Yego, none ibyo bihuriye he n'iyi myenda? Nyine nari narabwiye mama ngo azashaka umuntu uzaza kuhaba kugira ngo yite ku rutoki rwanjye ruri hepfo. Iyi myenda rero ubona hano ni iye, gusa aravamo uyu munsi ku buryo bibaye ngombwa na nimugoroba twayimukiramo. Sheri, mbabarire ko numvise amabwire nkagucira urubanza kandi urengana. Wa mugani abantu bakuvugaho ibyo bashaka kuko baba batazi amakuru. Unyeretse ukuri rwose ndabibonye ko urengana. Ngaho basi reka twiyunge. Yego sheri, ntabwo nakurenganya. Nanjye ari njye babwiye ibintu nka biriya byatuma mbitekerezaho nabi. Ngaho mubera twiyunge sheri, kandi urabizi ko nagukunze n'umutima wanjye wose. Yego hani, ndabizi ko nkunda rwose utampemukira. ese noneho ko numva inka zabira mu gice ntabwo yazigaburiye. Yego Rubirima wampaye inka mu ntera y'imihigo, inka zagize iki gihe zitararya se? Reka ndebe ko mu gice ari kwahira hepfo. Mbe Mugisha Yego Rubirima, uzi ko ntawe uhari? Nta kundi reka nze nambare bote nzahirire, cyangwa reka nze ndebe wa muhungu wabuje niyo kiki aze mumuhe ikiraka. Ariko se nawe ko yigize ikirara arazahirira na byayisatsi nabonye yakaraza akabihindura ukuntu. Alo? Yego ndakumva. Ni Muzee Mutabazi? Yego niwe. Wowe urinde ko nakumenye? Nitwa Ikuzo Ange Berize, mpagarariye umushinga witwa Shikama. Ni umushinga ufasha urubyiruko mu kwiteza imbere cyane cyane biturutse ku nkunga dutanga, kuko umushinga wacu utegamiye kuri leta. Ni muri urwo rwego rero twifuzaga kuza gukorera mu mudugudu wanyu. Nari nahamagaye umuyobozi w'umurenge, niwe wampaye nimero zawe. nuko ndumva ari byiza rwose. Nimuze muce ubushomeri mu rubyiruko turebe ko batera imbere nabo bakazagira aho bigeze. Yego, ni muri urwo rwego rero nifuzaga ko mwamenyesha urubyiruko rwo mu mudugudu wanyu, hanyuma tukazahurira mu nama ku murenge ku wa 4 tukabaganiriza ibijyanye nawo, cyane ko uzabyara akazi ku rubyiruko rw'aho ngaho. Yego rwose murakoze cyane. Aya makuru ni meza, ndakoresha uko nshoboye hose ararabagezeho. Yego namwe murakoze. Ariko se none ibi ndabigirane? Yewe. Ibi bintu kuki bihuriranye koko? Umukobwa wanjye ari mu bitaro, inka zanjye inzara igiye kuzica, none n'aya makuru niyemeje ko agomba ko yageze ku rubyiruko rwose. Mba ndoga Rubirima noneho mbuze icyo mfata n'icyo ndeka. Ayiwe, umuto, mbabarira winyica, mbabarira we. Ariko si noneho yatewe n'ibiki muri iri joro? Ari kurota cyangwa turarongeye arasinzira? Umutoni mbabarira rwose wingenza utya. Ndekura nkubwire. Asiki, ibi ndabirambiwe, kanga ukumbwira ibyo urimo. Mutima ki? Uranyicuje. Mbega inzozi mbi we. Muki, nsobanurira. Gusobanurira iki sheri? Ese kuki utaryamye? Mutima ki? Kuki wicayeho kuryama? Umva. Mbwira ibyo umutoni wari uri kwivugishwa. Ariko mana we. Ubu se noneho urambeshya ngo iki ko mbyiyumviye. Bizabe nka bya bindi ngo nta mahoro y'umunyabyaha se. Naho mu gice cy'ubutaha.